sibyo simpamya ko ushobora kubyuka ibintu byose bimeze neza ureba umwana umwishimiye ngo uvuge ngo ngiye gukora ADN ariko igihe harimo kutizera wa muntu ukagenda ugapimisha ADN ugasanga umwana suwa we yiyambuye cyacyubahiro cye wenda ababwiye ubufasha akeneye niba udafite ubushobozi bwo kubutanga bureke wibumuha niba unabufite ariko utanyuzwe n'uburyo yabusabyemo wibumuha usibye ko ibyo mvuga niko gye mbyumva nta n'uwo ntegeka guceceka nk'umunyamakuru wayivuze ati genda umunyamakuru ntabwo nakumva inkuru ngo nyimire bunguri ariko hari inkuru ukora zifata no ku marangamutima y'abantu keretse niba yarakoranye ikiganiro na Elon Musk yambwiye ati Twitter si yanjye ariko nabwo yimubwiye ntabwo yababeshye kuko Twitter ni ya Elon Musk si yanjye nawe Elon Musk kwa Irene ejo ko se nizabanye nabwo anze mbwire ko ari zabanye Tom nese kasi episode niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane uko ikibwano bya Max TV nizere ko uri amahoro nizere ko umeze neza cyane kabisa nkuko uri kubabona mu mashusho yacu niciye muri Saint Paul abantu bari hano mu Rwanda n'abanze n'abantu bari hanze y'imbizi y'u Rwanda mwese mukunda inkuru n'ibiganiro tugezeho umunsi ku munsi mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye kuganira na Tom Cruise Dr. Iyo tuvuye mu muziki nyine tete twongeraho na titire yiwe iba yaramuvunnye aba yaraye amajoro ashyira ibirenge mu base kugira ngo titire izaboneke niwe tugiye kuganira nawe uyu munsi tugiye kuganira ibintu bitari byinshi ariko ibintu mwari mukeneye niruka kuganira mu myaka nk'itanu ishize itanu kabisa niyo myaka yari ishize uyu munsi ngiye kuganira nawe turaza kureba ku rugendo rwe rw'umuziki ariko nanone turi buze kuganira ku bijyanye n'ibindi bintu n'umwe mu bagabo mukunda ibitekerezo bye n'umwe mu bagabo b'abahanga n'umwe mu bagabo b'abanyabwenge iyo tugeze amahirwe yo kumwakira kuri kamera tuba tugiye kunguka ibindi bintu byinshi cyane niko tuba tugiye kunyuza amaso mu gitabo Tom ngo ahe ikaze murakoze meze neza meze neza nta kibazo weekend kandi ni sawa iragenda tumurasa neza kabisa urakoze niki kintu gituma uhora uri ubundi abandi bahanziyo cyangwa se abandi baniyo babonye amafaranga ntago zingiye watangiye kuyabonera ariko ku maintaining a shape ya body yabo ni bimwe mu bintu bikunda kubagora ariko nawe uzindi kureba abantu ikiganiro wakoze abantu bavuga ngo Tom kubera ukuntu azi kwita ku buzima bwe n'umubiri we wagira ngo afite imyaka 15 iki kintu gituma nyine uhora uri ufite shape ibana yakwifuzwa na buri muntu wese no kwita ku mirire kutarya byinshi birenze ibyo nkeneye kurya cyangwa no kutarya ibyo mbonye byose regime ntabwo nabyita regime nige ibyo nkunze ariko si nige byinshi byo kwa kundi uryo ukumva uhaze nta handi ho gushyira ufite buriya guhaga cyane si byiza kubera nyine uburi murenze ibyo ukeneye uburi kurenze ibyo ukeneye ugatangira kubyibuha uriya umubyibuho ni ikimenyetso cy'uko ibyo wariye umubiri wakoreshejemo ibyo wari ukeneye urangije urasevinga ni nk'umuntu w'umukire nyine ubona amafaranga ibyo yagombaga kuyakoresha byose akabikora agasagura n'andi yo kujyana kuri banki umubiri rero umubyibuho ni nk'igihe konti nyine birimo ibyimba yego ni nka kumwe ukora ikintu ugakira konti ikabyimba nyine konti ikagenda ibyimba umukire nyine amafaranga wari ufite uno munsi wabona ikindi kiraka ugashyiraho ukaryaho dukeya andi gutyo n'umubiri nawo nuko rero iyo wenda tuvuge ushaka kurya neza cyangwa kurya byinshi ugerageza gukora siporo kuko siporo iyo urimo guterura ibyuma cyangwa kwiruka cyangwa kujya muri pisine koga cyangwa no gukora imirimo y'amaboko uba urimo gukoresha bya biryo wariye bityo rero uba ushobora kurya byinshi kubera ko n'ubundi ufite uburyo bwo kuza gusohora
yabindi wakabaye umubiri wawe ubika. Yego. Inyuma y'imyaka itanu uyu munsi ndaherahera ko dufite ibintu byinshi cyane byo kuganira. Nyuma y'imyaka itanu tutaganira, nyuma nanone y'imyaka hagati y'irindwi n'umunani udashyiranze umuzingo, abantu baheruka album yawe ubwo wazishyiraga hanze ari ebyiri, Isi nanda Nandakubona. Isi nandakubona nibwo baheruka umuzingo wawe. Imyaka yaribaye myinshi cyane, icyo gihe waranakoraga cyane mu bijyanye n'umuziki, indirimbo cyumweru, ukwezi, babona indirimbo nyinshi cyane. Ubu ngubu ugira gutya uradutungura tudaheruka kubona indirimbo yawe. Ubu dukubise ibintu birenze. Ngewe nabonye indirimbo ya mbere washyize kuri YouTube channel yawe uri kumwe na Bulldog. Ndavuga ni wawe, ariko ndavuga ni wenda na Amavamuhira. Ukubite iya kabiri ndavuga ngo ibintu ntabwo bishoboka, urumva? Keneye n'iya gatatu. Ndavuga ni ni hit after hit. Wazibonye ute ziriya ndirimbo? Ni indirimbo nziza cyane mu buryo budasanzwe. Ngewe urumva nibyo ndikuburana, numvise ya mbere ntekereza ko ari Amavamuhira. Ndavuga ni yari amaze igihe adakora, yagombaga kuzana ikintu kirenze. Ariko hazaho iya kabiri Dori. Yo ndavuga ni kabisa uyu niwe Tom Cruise. Nyuma y'iyo myaka yose urugendo rwa album yawe, reka tubere duhera mbere yuko tuza kujya mutundi n'umutuno n'utundi umuntu abagukumbuye, abantu baba gukumbuye urugendo rw'iyo album. Iyo ugiye kuruganiriza abantu, umuntu utarigeze umenya uko byari bimeze kugira ngo uyu munsi tube tuyifite kuri YouTube channel yawe no ku zindi platform, rwari rumeze gute? Ni urugendo rworoshye, ntabwo rwakomeye. Kubera ko urumva nari maze igihe kinini nta ndirimbo zirimo gusohoka. Igihe cyose rero nabaga ndi muri studio nazirikanaga ko icyo gihe ngomba kuzacyishyura. Numvaga ko ari umwenda. Hari umuntu duherutse kuvugana ndamubwira ni indirimbo nasohoreye rimwe uzigabanyije byibuze n'amezi abiri cyangwa atatu nagakwiriye gusohoramo indirimbo imwe. Indirimbo nasohoye zishobora kuba zagakwiriye gusohoka mu gihe cy'imyaka itatu. Imyaka itatu ni ukuvuga ngo cyangwa ibiri n'igice. Ni indirimbo 16 mbaye ndusohora indirimbo buri mezi abiri, ubwo ni n'amezi 26. Naba nduyisohora rimwe mu mezi atatu, kandi kuko nuyisohora rimwe mu mezi atatu abarwa nk'urimo gukora uvanyemo izo nari narasohoye n'ubundi muri iyo myaka, kuko nabwo hari izo nagiye nkora z'amakolabo zanjye bwite. So ni ukuvuga ngo rero icyo gihe nazirikanaga ko ninjya gusohora iyi album igomba kuzaza yishyura umwenda w'abantu nicishije irungu. Yego. Hanyuma rero uretse ibyo ngibyo ni nasaga nk'ushaka guhindura icyerekezo cyangwa kucyagura, kuko hari igihe uba urimo werekeza tuvugura abona ijisho ry'umuntu. Ijisho ry'umuntu rireba nko mu 180. Yego. Dogri 180 ushobora kureba gutya. Gutambika hano no gutambika hano. Yego. Ariko buriya hari uruvu rureba hafi muri 360. Uruvu buriya ngo ruba rushobora no kureba ibiri hano inyuma n'ibiri hano bitewe n'uburyo ijisho ryarwo rimeze. Muri degere 360. Mu ruziga. Ruba rushobora kureba mu ruziga. So ni ukuvuga ngo rero n'igihe umuhanzi akora hari igihe ushobora gukora indirimbo zigarukira mu 180, ariko noneho biba binashoboka ko wanakora n'indirimbo zigarukira muri 360 zishobora gukora uruziga. So rero ino alubumu ni icyo kintu, niwo mwihariko ifite. Ni alubumu umunyarwanda ashobora kumva ariko n'umunyagana akayumva, cyangwa n'umuntu wo muri Afurika y'Epfo, cyangwa n'Umushinwa, cyangwa n'Umunyamerika, cyangwa n'Umufaransa. Kuko muri ibyo bihugu harimo abantu benshi bazi ururimi naririmbyemo kuri ino album, ndetse n'ahantu mu Rwanda barahari benshi. So muri icyo gihe rero cyari gishize natekerezaga icyo nakora gitandukanye n'ibindi nakoze mbere, ku buryo ninza na album iza atari ingwiza murongo, iza ari album igomba kuza ikicara hariya abantu bakayumva bakayikunda. N'utayikunze akavuga ati wenda sinyikunze kubera iyi mpamvu, ariko mu by'ukuri icuranze neza, ibyo baririmbye wenda bimeze uku nguku, ariko ntibibe kwa kundi nyine umuntu ashobora gukora ikintu umuntu akacyumva. Ndumva ntatandukaniro n'ibindi byose yakoze mbere. Ahantu wagiye gukora ama interviews wakoraga album itarasohoka, uri guteguza abantu ko igiye gusohoka, nyuma yo gusohoka ibyo wari witeze uko abantu bazayakira
biri beyond expectations biri hejuru biri munsi bimeze bitete urumva by experience eh muri bitewe nuko nyine na niba nabyita ngo ikimu kinyarwanda ubumenyi ngenda ngira abunyereka ko atari byiza gusohora indirimbo ngo ijye kuri radio utarabanje gushaka abantu bayumva kugira ngo bakubwira uko bayumvise isti zawe cyangwa abantu basobanuka iby'umuziki hari inshuti kuko inshuti mugomba guciringa nyine ikintu ubabwira atabase ubabwira uti muze mwumve ariko harimo no gushaka abantu bandi uzi neza ko bari bukubwiza ukuri batakubeshya ku buryo ashobora kukubwira ati hano aya magambo waririmbye ntiyumvikana hano washatse kuvuga iki so album yari imaze amezi agera nko kuri atandatu irangiye ariko tukiri muri mixing na mastering ariko irangiye burundu hari hashize nk'amezi abiri n'igice atatu ni ukuvuga ngo rero icyo gihe twageze kuri etape cyangwa ku rwego rwo kuyirangiza ubwo ni ugukora ya mirimo ya nyuma yo kuyitunganya ndetse n'igihe yarangiriye ndimo ntekereza uko ngiye kuyisohora ntabwo uwo mwanya nawupfushije ubusa nayihaye abantu benshi batandukanye barayumva so ibyo rero bambwiye bose byatumaga ibyo nabonye isohotse mbyitega n'ubundi imbere yaho kubera ko abantu benshi wasangaga bahangayikishijwe n'uburyo noneho tugiye kuyisohora tukayimenyekanisha kuruta uko bambwira kuri album ubwayo nyirizina izamenyekana ite kuko ni nka kwa kundi ushobora nko kuba ufite ikintu wari umaze iminsi warabuze noneho abagukunda bose bakavuga bati iki kintu kuko wari ugikeneye dukwiriye gushakisha uburyo tukirinda ukakigumana ntihazagire ukikwiba cyangwa ntikizangirike ibintu nk'ibyo so rero ni album abantu benshi wabonaga impungenge ziri ngo izi ndirimbo ko ari nziza uzakora clip zingahe none se zino ndirimbo tuzakora iki kugira ngo zimenyekane n'ahandi kuko mu Rwanda ho twizeye ko abanyarwanda bazazikunda kuko usanzwe bafite bakunda ibyo ukora ariko se tuzakora iki kugira ngo n'abantu bo muri Sudani y'Amajyepfo cyangwa Sudani y'Amajyaruguru cyangwa muri Senegal cyangwa muri Cameroon bazikunde nicyo wabonaga kibahangayikishije gusa indirimbo buriya ntizisaza uno munsi nk'iyo ngiye kuri Audio Mark nsanga cyangwa kuri Boomplay nsanga abantu bakirimo no kumva zambwira yego cyangwa zabaza so ni ukuvuga ngo wakoze albumu nk'iyi nziza ibyo igomba kuguha byo irabiguha ishobora kubiguha muri uyu mwaka cyangwa mu wundi cyangwa mu wundi ikindi ni uko nanone umuhanzi izina rye rigirwa n'ibikorwa byinshi ku buryo ukora albumu imwe ukongeraho iya kabiri ukaba wakongeraho n'iya gatatu igihe kikazagera aho wagombaga kugera ukahagera so ibyo rero ni impungenge zagiye zikuraho icyo kintu cyo kwibaza ngo ese na albumu nuyisohora harakorwa iki mu rwego rwo kudashaka kwitega iminsi kuko hari igihe wishyiraho pressure cyane ino album nitagira aha ngaha nzaba nafeyirinze success kuri jye ni uburyo album imeze uyumvise icyo avuga wumvise indirimbo zose 16 avuga iki icyo nicyo kuri jyewe gikawunting so abantu rero bayumvise hari amakomanteri menshi maze kwakira ugiye nko kuri YouTube hari amakomanteri arenga 1000 ku ndirimbo ebyiri ndetse no mu zindi social media platforms zigaragaza yuko abantu indirimbo bazikunze bazishimiye kuri radio kuri ku mateleviziyo atandukanye ahantu tunyura abantu indirimbo bazakiriye neza kandi icyo nicyo nifuzaga none se ko wadukubise imwe uhita wongereza n'indi ubuhanditseho 2 days uzajya urekura imwe imwe gutya abandi bantu bamenyereye ko album izo umuntu akahita yishyiraho icyarimwe umuntu akajya yumva iyo akunze iyo adakunze agasikipinga akumva indi yazikunda zose akazumva zose akazirangiza wowe ni ukuvuga ngo ni uko abantu batamenyereye streaming platforms izindi abanyarwanda wenda benshi bamenyereye YouTube yego ariko buriya abaho na za Spotify abaho na za Boomplay abaho na za Audio Mac abaho na za SoundCloud hariho ama platforms atandukanye umuntu ashobora kumviraho indirimbo by'umwihariko audiozo zinagenda neza iyo ziri kuri izo platforms nari nkubwiye hanyuma YouTube ubundi ni ya video kurusha uko yaba n'iy'ibindi bintu ariko nyine kubera ko hari ubusabe bw'abantu benshi
muri iki cyumweru ngira ngo guhera ku munsi w'ejo album no kuri YouTube izaba yagezeho yose yose ahubwo hari n'umuntu wari wakoreye imbere sinze aho yayi downloading araza ahita yikompilinga ikubitaho ariko nabonye barayisibye bayimukujeho kuko nyine bya ni nka piratage yarakoze yego ariko ikigaragara cyo nyine album kuri YouTube irakenewe izajyaho izamara kwishyiraho nzahita bitangariza abantu bamenye ko yagiyeho abantu bamenye ko yagiyeho imeze neza kubera iki utajya ukora drama mbere yuko usohora ikintu runaka nk'abandi banze abantu bajya bibaza ko kana ariko wa mugani Tom kubera iki nawe adakora drama abahanzi bose se bakora drama oya ntago ari bose gende muri abo bandi batazikora kubera iki utayikora icyomba ncuruza gende ntabwo ncuruza filime wenda wenda filime nibamo kwa acting jewe ncuruza umuziki yego icyo nzicyo reka nkubwize ukuri hari n'abantu bagura views urabizi byo cyane ukabisa eba buryo indirimbo isohoka agakora ku buryo minsi 3 cyangwa 4 ibigeze mu 1000 ngahe mu cyumweru mu byumweru 2-3 ikaba yujuje miliyoni mu byukuri uburimo kwibeshya hari abantu wenda bizera mu kintu bita ngo fake it till you make it pretending ko uri umuntu urenze kugeza igihe uzabera umuntu yego urenze mu byukuri ibyo bintu gese simbikunda impamvu nabikunda ni iyi nuko bidatuma ureba imbaraga zawe uko zingana kugira ngo umenye icyo usabwa mu rwego rwo kwiteza imbere so kuri gye rero ntabwo nkunda ibyo bintu bya drama cyane yuko buriya ni na gakeya ibyo wakoze nka drama abantu bazamenya kutabeshyaga ari umugani wo mu Kinyarwanda uvuga ngo umwana murizi ntakurugura utoze so iyo wamenyereje abantu drama hari n'igihe uri muri trouble uri ufite ibibazo ariko kubera ko wamenyereje abantu yuko ukunda kubabeshya bya bibazo byawe ntibabiha agaciro gakwiriye so icyo nicyo cya mbere ni n'icya kabiri actually icya mbere nuko nge ncuruza umuziki ikindi nabikoze kenshi gusohora indirimbo ntazanye drama kandi indirimbo zikamenyekana zigakunda so nta mpamvu rero yo gukora drama kugira ngo ntume abantu bamvuga bamvugeho amadega ntakoze cyangwa bamvugeho akarengane ntagiriwe cyangwa bamvuge hari uburyo bwinshi abantu bakuganira nese urakeka ko ngo album itarimo kuvugwa abantu batarimo kuyivuga so nukuvuga ngo kuri jye igikorwa cyiza gishobora kuguhesha abantu baganira ku byo wakoze kurusha uko wahimba ngo habaye iki kanaka yakoze iki none abantu bakazasanga atari nako bimeze icyo wari ugiye gukora gusohora indirimbo ariko buri muntu agira uko akora ibye ababikora gutyo ntabwo gihe nshaka kugirana bifu nabo cyangwa kugaragara nk'ubanenga so iyo uri mu isoko ku isoko uri mucuruza ntabwo waza kugira inama abo muhuriye ku isoko bacuruza nk'ibyicuruza ahubwo icyo ubona wenda wagakwiriye ku improvinga uragikora cyagukorera nabo bakakibona bakiga cyangwa wabona bidakunze ukazahinduka wenda nawe ukamera nkabo ariko kuri jye kuri ibi bijyanye no gukora drama I'm okay with what I'm doing uburyo mbikorage birashimishije nta na gahunda yo kuzabihindura ku buryo njya muri iyo kategori yo kujya muri ibyo bintu okay abantu bajye kuri YouTube channel barebe kuri YouTube channel yewe yitwa Tom Close bakore subscribe musangize album n'abandi bantu bayirebe bayiryoherwe bayibyine hariho indirimbo ebyiri indirimbo yitwa A Voice Note ari kumwe na Bulldoge hari indirimbo wari we nyine yitwa Dori nta mpungenge muyirebe muyisangize n'abandi ndi kugenda ariko noneho bajye no kuri Audio Mark bandikemo Tom Close Essence niryo zina rya album cyangwa andikemo essence ukubishaka ni nibintu umuntu aba yibaza ariko nzajya mvuga ko ari essence ndavuga ko ari essence nzavuga bizaterwa n'ubibwiye apfa kuba icyo uvuga ahita akivunja mu byo ushaka kwa komunikasi ubundi niyo nta bintu nibyo ngiye niyo mpamvu usanga hari sign language hakaba n'ururimi rw'abantu badafite ubumuga bwo kumva ejo ndi fuwade wazambwira ngo ariko urabizi ko ngo essence yageze hanze ngo uri kuyibwira abantu ko yageze cyangwa urumva rero zambuga twavuze izo za audio marka za Boomplay no kuri Apple Music actually kuri Apple Music ushobora no kujya ukayigura ntabwo ari amadolari menshi kuri Apple Music ashobora kuba agera mu madolari 15 oh ni make cyane kabisa ariko kuri audio mark uragenda ukay streaming byonyine eh ku streaminga ni nko kujya kuri YouTube uga playinga nta kwishyura
ntakwishura nyine uvangana uri gucururiza ni kure wishura internet wishura internet hanyuma of course no kuri YouTube usugira ngo umuntu tuvuga iki kiganiro bazakigura se ntago bazakigura ariko niba kireba hari kandi bazabakiguze indirectly niko binagenda no kuri zo platforms zindi hanyuma umuntu ashobora no gusupportinga nabonye kuri audio mark bibayo aho ushobora gutanga amadolari 5 gasupportinga proje y'umuntu amadolari 10-15 kugera kuri 25 ibyo birashoboka hanyuma tunarebwa n'abakire buri harimo nabantu babakira ashobora kuvuga ati giye nyene album ifatika ya album rero yo iri kuri miliyoni yego ubaye uri umuntu ufite amafaranga ukavuga ati giye nyene CD cyangwa nyene flash iriho izo ndirimbo nkazitunga iwanjye mu rugo nkazavuga ngo naguze album ya Tom Cruise yego abo bo bakugeraho gute abo bo hari uburyo buhari abo bo uca ku mbuga nkoranyambaga zanjye akakwandikira ukanyandikira nta message ntasoma buriye yego nta message ntasoma ariko n'umuntu u Rwanda ni rutoya umuntu wagushatse nago yakubura ashobora no kuzahagarara ku muhanda ugira mu burasirazuba bakaba bati uretse gato ndashaka gufata CD ya zandirimbo urumva ashobora no kugutumaho yego ntago umuntu ashobora kukubura ndi kugenda mva kuri album kugira ngo tunje no mutuntu ntago ndi bugutindana uyu munsi ejo nakazi kugira ngo ugende witegure bivuze ngo ubwo kugeza kuri ubu abantu bajye kuri abantu bose tuvuze album iri kuri YouTube bazayibonaho yose ubona discipline yawe ituma abandi bahanzi n'abandi bantu basanzwe bagufatiraho urugero nk'umuntu udasanzwe mu gukipinga donc discipline yiwe yagufashije iki mu rugendo rwawe rwo kuba witwa Thomas kugeza ubaye Tom Cruise uyu munsi twicaranye ngaha je ntago narinzi ko ngira discipline yeah ugira discipline nyinshi je niberaho ibisanzwe ariko ari je wenda uba wigendera nk'umuntu akakureba so je mbaho ibisanzwe muri rusange mbaho ubuzima bumfasha kubana n'abandi neza ntabwo ndi miseke igoroye ariko nkunda kwikosora no gutunganya ibyo mba ntatunganyije so icyo rero abandi banyigiraho sinkize nubwo buriya yuzwi uba role model utabisabye abantu kuko amakuru yawe aba ari aho hose umuntu ashobora kumva ibyiza wakoze cyangwa ibyakubayeho cyangwa iterambere wagize bikamushimisha bikanamumotiva kumera gushaka gukora nk'ibimeze nk'ibyawe so muri rusange nta muntu udakunda umuntu nyine ushaka kubana n'abandi amahoro yego amuntu wanga umuntu witurije so ibyo rero niba ari discipline uko we wabyise yego bimfasha kugira inshuti bimfasha kubana n'abandi amahoro ikindi bituma mbasha no kubona umwanya wo gukora akazi kanye nk'umuhanzi kuko umwanya ngira wenda wo gupfusha ubusa sinzi uko ubungana umwanya wose mba ngomba gukora ikintu runaka nzi neza ko kimfitiye akamaro mu buryo buri direct cyangwa buri indirect mu buryo buziguye cyangwa butaziguye so nicyo bimfasha gukora cyane bikanamfasha no kubana n'abandi no kunguka inshuti nyinshi hari buri ugira umwanya kuri umwe mu bantu nzi babahuze cyane ugira umwanya wo guciringa no gusangira n'abantu bawe juste bisanzwe nta kindi kintu muri gupangira aho ngaho ugahura n'abantu bawe mugasangira mukavuga ibintu bisanzwe mugaseka cyangwa uwo mwanya nabwo ugira ibyo sinjya mbipanga ariko biraba kenshi kuko iyo abantu ari abantu bawe mugiraho muhurira ariko si biragoye ko napanga ngo uyu munsi ndahura na Pizzo ngo nguhamagare nkubwire ngo ino duhurire Remera dusangire duciringe tuze gutana ntacyo nkubwiye ariko hari igihe byikora ugasanga murahuye murasangiye icyo gihe si ngombwa ko mugira ibyo muvugana bidasanzwe ariko niba nguhamagaye turi buciringe ariko hari icyo turi buganire yego muri uru rugendo rwose rero ubuzima bwakwigishije ikitomo kugeza uyu munsi isomo igihe cyose uba wumva wanasigira inshuti yawe magara cyangwa abana bawe icya mbere ubuzima bwanyigishije ko umuntu utagira inzozi aba abayeho mu gihombo kubera yuko kutagira inzozi ni nko kugenda nyine ukaba uri nko mu kirere urimo kuguruka ariko nta campus ufite buriya nkeka ko indege zikoresha campus kugira ngo zimenye ngo zirimo zirerekeza mu kihe cyerekezo zivuye he zigiye he
indege ishobora kugenda ugasanga wenda birangira irimo izenguruka irimo ikora uruziga ariko ifite campus ijye gutakaza icyerekezo ihita ibona urushinge rwa kompa rurimo rujyaho atari nyiri gutwara indege atagamije kujya agahita yongera agasubira mu nzira nicyo ubuzima bwanyigishije kubera yuko kugira inzozi ni nk'ibi ngibumva ngo igihugu gifite vision 2050 icyo biba bigamije nuko umenya aho ushyira imbaraga zawe ukamenya aho utagomba kuzangiriza no mu buzima busanzwe rero n'umuntu ku giti cye nuko abagomba kumera aho ugomba kwicara ukavuga uti mu myaka 10 ndifuza kuzaba ndimo gukora iki ndifuza kuzaba nageze kuri iki ngiki kurota n'ubuntu kabone niyo warota ibintu ubona bidashoboka muri uwo mwanya isomo nyamukuru kare nibwo twahoze tuganira turimo twibuka ukuntu ubuzima bwari bumeze mu myaka ishize nuko bumeze ubu turimo ku appreciating changes zabayo ejo bundi hari video twarebaga y'umuhanda kuva hariya umanuka kuri UTC umanuka kugenda ukagera kugera hehe ubona itandukaniro riri hagati y'icyo gihe n'uyu munsi kandi yashize imyaka 10 gusa so bihita bikwereka ko nibi biti bishobora guhinduka uko wagisize kimeze mu myaka 5 wagaruka ugasanga cyarabaye ikindi imisozi igahinduka ahantu hari ibiti hari ishyamba ubu habaye ubutayu cyangwa hari ubutayu buhameze ibyatsi abishyamba ikirere kigahinduka niyo wafotora wahagarara ahantu ku musozi ugafotora ifoto y'ikirere ukazagaruka nyuma y'imyaka 3 ukongera ugafotora ifoto y'ikirere ntabwo bizaba bimeze kimwe either hazaba harabaye polisiyo ikirere utakibona neza hari ibintu by'ibyotsi biri mu kirere cyangwa hakeye cyane izo mpinduka zizaba zaratewe n'izindi mpinduka nyinshi zagiye ziba ni ukuvuga ngo rero niba ibintu bikomeye biri bidafite ubuzima tuvuge sinzi niba itaka rihumeka ibyatsi byo nzi ko bihumeka n'ibiti ariko itaka naryo rirahinduka niba ibyo bintu byose nibuye rirahinduka ibuye uko ryari rimeze uriteretse ahantu hamwe nyuma y'imyaka 10 ukagaruka uzasanga ryaragiye wenda rihongoka ryaramezeho urubobi hari impinduka ziba ku bintu byose niba rero ibintu byose bigira impinduka n'umuntu nawe aba akwiriye kwitegura impinduka cyane ko umuntu buriya hari impinduka zimusanga hari nizo wasanga mu gihe ibyo bindi bihinduka byo byigumira n'ahantu hamwe rero umuntu ugenda wideplace uva hamwe yongera amahirwe y'impinduka kuri we ziba zigomba kuba nyinshi cyane sinzi niba urimo kubyumva so rero icyo nicyo byangishije mu buzima kugira icyerekezo bifasha umuntu gutera imbere kugira icyerekezo bifasha umuntu kumenya aho ashyira imbaraga no kutavunika buriya ngo umuntu utazi aho agiye ahageze hose niho aba agiye nabyutse naza hano ngiye ushobora kuba nari ngiye ku muryango ugahita uvuga ati ntangaha nari ngiye nicyo ubuzima bwanyigisha muri urwo rugendo rwose wavanyemo irihe somo ku muntu umuntu wamubonye ute wa ugiye umwana wawe cyangwa se inshuti yawe magara kubwira ati ko Tom umuntu umusobanura ute mu by'ukuri isomo wavanyemo muri urwo rugendo rwose ariko ukarivana ku muntu isomo navanyemo nuko ntamenye umuntu umuntu ntiwamumenye ntabwo wamenye umuntu ni mugari ubana n'umuntu imyaka 30 akaguhinduka hari abantu bakura bakabana bakazakora divorce bageze mu myaka za 60 abandi bakora divorce mu minsi 3 cyangwa icyumweru Jennifer Lopez ngira ngo yigeze gukora divorce ubukwe bukirangira ni Jennifer cyangwa ni Kim Kardashian umwe muri abo ngaho yakoze ubukwe yatumiye abantu reception arangiye ahise akora divorce so hari ntabwo wamenye umuntu ntabwo wamenye igishimisha umuntu ntabwo wamenye ikirakaza umuntu ntabwo wamenya igituma umuntu akwizera cyangwa gukunda ushobora kubana n'umuntu umugendana mukajya muganira uzi ngo muri kumwe kumbe mutari kumwe so uburyo bwiza rero bwo kumenya umuntu ni ukwimenya wowe yego ni ukwimenya iyo wamaze kwisobanukirwa ugenda urwana n'amarangamutima yawe atuma abantu bakudisapoyintinga kuko hari igihe utaramenya abantu urababara ubashyiramo icyizere cyinshi cya cyizere bataki baguhemukira ugacika intege ukababara
abantu urabafasha wizeye ko nabo bazagufasha bikarangira batagufashije urumva abantu no kuvuga ngo iyo umaze kumenya ko utamenye umuntu umuntu wa mbere woroshye wo kumenya ni wowe icya kabiri niba utahindura umuntu umuntu wa mbere wabasha guhindura nubwo nabyo bigoye ni wowe nicyo ngicyo ntago bivuguruza bya bintu bavuga ngo urumva ba wampa urugero rwa mariage reka nangira rwo nkomerezaho umuntu akavuga ngo kugira ngo ngiye kubana n'umuntu ngo tuzakundana igihe kinini mbanze mumenye nawe abanze amenye nta ntibya bivuguruza ibyo ngibyo oya icyo gukundana igihe kinini bifasha kumenya wowe ibyo uriya muntu adakunda kuri wowe ukagenda ubihindura ahantu rero bipfira no kubana n'umuntu ugamije kumuhindura nukuvuga ngo niba twese tuba dufite utuntu tw'utugeso tutari twiza yego ariko haba hari udushobora kwihanganirwa n'utundi tudashobora kwihanganirwa cyagiye rero mumara mumenyana uramurakaza ugahita umenya icyamurakaje ugatangira kugihindura yego wenda nawe yakurakaza yamenye icyakurakaje agatangira kugihindura uko ibituma murakazanya bigenda bigabanuka ni nako n'ubushobozi bwo kubana bugenda bwiyongera n'abasaza b'imyaka 90 ntibaziranye nabo buriya bararakazanye kandi babana ntabwo mubizi se abasaza n'abakecuru banyogokuru na basogokuru hari igihe usanga barakaye ugasanga uratashye umukecuru yarakaye kabisa ngo muzehe yandakaje niba rero abantu b'abasaza n'abakecuru barakazanya bikwereke ko barinda basaza nyine batamenyanye kuko uzi umuntu reka nkubwize ukuri yego iyo uriyizi aho intoki zawe ziri urahazi niyo mpamvu bigoye ko wafata mu muriro ugashya sibyo ariko reka nguhe urugero buriya hari indwara bita ibibembe indwara y'ibibembe ituma umuntu atakaza sanse yo gufiringa cyangwa nyine yo kumva sanse y'uruhu ntabwo ikintu kigukoraho ngo ubyumve hari igihe usanga rero yicaye nk'iruhande rw'umuriro ugasanga yawukandagiyemo ahiye ikirenge atabyumvise icyo gisebe rero no kuzakivura bikaba ikibazo urimo urabyumva so uwo muntu aba yaratakaje ubushobozi bwo kumenya aho ibice by'umubiri we biherereye no kubasha gufiringa ko icyo kintu kimubangamiye ni nako bigenda rero urumva rero iyo abantu babana wita kuri senses zawe nibwo utabasha gushya tukubwira umuriro ngo wowe witwika cyane utamwika ni ukuvuga ngo rero iyo ugeze kuri point yaho udashaka kwirinda ahubwo ukeneye ko umuriro w'ubwawe wirinda kugutwika biha byapfuye ni nako rero bigenda iyo abantu babana bakundana cyangwa babana hamwe aho kugira ngo ushyire imbaraga nyinshi mu kubwira umuriro kutagutwika icyoroshye ni ukumenya ngo umuriro uri hehe kanigizeyo akaguru utantwika n'umuriro ubaye nawe wawukandagiramo ukawuzimya ufite ubushobozi bwo kwigirayo nawe wajya ubikora yego urumwe mu bantu reka mvuge ngo aba public figures buri muntu wese ababizi nubwo yaba atakuzi Tom nubwo yaba adafana umuziki wawe ariko abafana urugo rwawe abavuga ngo urugo rwa Tom Close ni icyitegererezo iyaba buri wese usanga ashyiraho iyaba utekereza ko ari iki cyagufashije kugira urugo runezerewe Tom niyo ugiye gushima Imana njya nkumva ko bimwe mu bintu ushimira Imana no kufite urugo rwiza cyangwa se umuryango mwiza ntabwo ugiye nkeneye ko abantu bafana urugo rwanjye rwambwiye ngo ntabwo umuntu ajya ahitamo ko aba ari umuntu ukeneye nyine ababikora babikore at their own risk babikore ku bwabo babifane ku bwabo ko urugo rwanjye rutazigera rukora igitaramo ngo ruhuze abantu baze bishyure ntabwo nkeneye igihe umuntu urufana yego so nzi ko babakunda Tom babyihorere se ntabwo bishoboka nibakunda ibihangano bya Tom wenda nanjye bashobora kunkunda madamu simbiza abamuzi bamukunda ariko sinifuza ko urugo ruzaba point of discussion kuko hanyuma simbiza sinzi uko nasubiza icyo kibazo uko wagisubiza urakuza ahubwo uri kwanga kugisubiza oya ntabwo ari ukwanga kugisubiza kubera ko hari ikintu uba ufite nigeze kwandika ndavuga ngo ntabwo umuntu aba akwiriye kwirata ikintu atagize uruhare mu kwiha nta muntu wagakwiriye kwirata ubunyarwanda ntacyo wakoze ngo uvuke uri umunyarwanda ahubwo umuntu yagakwiriye kubwishimira
niba ari ikintu kimushimishije akakabuha agaciro kubera ko abona ko bufite agaciro cyangwa bugakwiriye ariko kubwira ata bigatuma ya pinagaza mugenzi we ntago biba bikwiriye yego kuko twese twamenye ubwenge turi abanyarwanda yego ariko twashoboraga no kuvuka turi abashinwa ubu nkatoma kaba numushinwa cyangwa numuyapani yego so ntabwo rero icyo kintu dakontrola ubukwire kukishimira yego so rero nibijyanye n'urugo ngira ngo abazi ijambo ry'Imana bazanarebe muri Bibiliya handitsemo ko ngo ubutunzi umuntu ashobora kubahabwa n'ababyeyi ari ku rugo rwiza cyangwa umugore mwiza muhabwa n'Imana muhabwa n'Imana kose najyanga nkajya kuvuga iki bintu ari Imana ibirimo yego Imana ikomeze kubana n'urugo rwawe wigeze kumpa urugero rwa mariage byahise bituma nyine ibintu byinshi cyane ndakomeza mbijyana aho ngo n'undi turi kuganira kubera ko abantu bakunda ibitekerezo byawe hari ibintu biba hanze aha buri wese abafiteho point of view uko abibona uko abitekereza nta nubwo ni ngombwa ngo tube tubitekereza kimwe Platini ni umuhanzi mugenzi wawe ni n'umuhanzi mwamaranye muri label ya Kina Music inkuru ye ni inkuru yabaye nini cyane ariko buri wese yabaga afite ibitekerezo bye uko abitekereza wowe hari umuntu watekerezaga ko nibyacitse unda kumva ko nta byacitse namahana baye unda kumva ko ntabwo ari amahano ubwo ku bantu ba ari gye abantu byavuga ngo ari gye muvuga ibintu mugatekereza ko twese tubizi ni gye Platini yamenyaga yuko umwana amaze imyaka arera ibiri ataruhe we ni inkuru wakiriye gutyo ibintu Platini yarabibabwiye ko yabimenye niko naye ndumva ngo ni inkuru yagiye hanze ibivuga ko gye ibyo bintu bya Platini ntabwo nifuza kubitangaza wataragira icyo bivuga cyangwa kugira icyo mbivuga we ataragira icyo bivugaho kuko naba ngiye gukomentinga kubihuha cyangwa kuri speculations keretse ukimbajije in general yego muri rusange reka twigire muri rusange yego nshobora gusubiza icyo kibazo muri rusange yego ariko kukimbaza ku muntu uri Kigali mu Rwanda na uri mu Rwanda nanjye ndi mu Rwanda genda umushake nago interview uzambaze kubyo yavuze okay ariko igihe ataragira ikintu abivugaho ntabwo ari byiza nagira icyo mbitangazaho ntabwo umugabo mwamubuze yego Platini yara mwaramubuze bishwe ni mu mushake cyangwa muramutinye Platini yakoze icy'abantu ko umutinye uramutinya mana oya ni shiti yange Platini bene Platini ni ari shiti rero mushake baba yaraba Baba yahamuye abantu kuburyo bamushaka amakuru bakaje bayabaza abantu bamuzengurutse bro je ndaza no kureba ko nimero ye uyifite nisanga utayifite ndayiguha baba ndayifite ari no mu bantu duheruka mu ba artiste ari mu bantu twavuganye vuba muhamagare rero reka mbabwize ukuri sibyo wumvise ikintu ku muntu nanjye nunyumvaho ikintu yego nzaguhamagara sibyo mbere yo kujya guhamagara kanaka ngo aze kugitanga comment shaka ndabikwemereye yego nzaguhereza version yanjye ninsanga ari ibintu ntavugaho nzakubwira nenda for now ndumva nta kintu nabivugaho icyo gihe ufite uburenganzira bukoresha iyo for now yanjye ukaba wampamagara nako wahamagara undi akaza akabikomenta ariko buriya showbiz yo mu Rwanda naho hano ni hato usanga abantu bayikoramo twese tugira uko duhura byanze bikunze uri bukate nk'ahantu wendeje ubundi wari uri muri isibo award isibo the choice award sorry cyangwa ejo wundi wari uri mu yindi award cyangwa wari uri mu yindi bya bindi bya movie rima yego bya rima cyangwa hari n'izindi event hari andi ma concert mwakwitaniyemo mu mwegera umubaze nubona atari bubivugeho byihore okay muri rusange rero muri rusange uri umuganga ni byiza ko umugore cyangwa umugabo akenshi bakunda kuvuga umugabo kubera ko bakita bazana za ya migani ya kera ngo umwana amenywa na nyina ni ngombwa ko umugabo apimisha ADN kugira ngo amenye nimba umwana ari uwe ntabwo ari ngombwa ariko hari igihe byaba ngombwa ariko ntabwo ari buri gihe so
biterwa n'impamvu itumye wumva ko biri ngombwa kandi akenshi iyo mpamvu ikunze guturuka mu kutizera uwo muri kumwe ariko igihe icyo ari cyose nta gushidikanya ufite hari ikintu bita ngo Pandora box. Pandora box ni ni agasanduka sinzi niba hari abantu babyanditseho ibitabo cyangwa hari na filime zabyo agasanduka ngo wafunguraga kagahita kavamo nk'ibindi bintu by'ibinyamaswa cyangwa ibiki bikaba byakurya cyangwa bigakora iki noneho ngo umuntu yaragakoze agahereza umugore agiye gushaka ahantu aramubwira ati ntihazagire ugafungura agezeyo umugore kubera amatsiko menshi aragafunguye so ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni Pandora box nawe ubaza sinzi ko nka papa waramutse agiye kubikoresha wenda ntacyavamo so niba kuba umwana we cyangwa kuba umubyeyi w'umwana ntacyo bigutwaye uwo mubanye ukaba umwizeye ibyo nta mpamvu kandi no mu Rwanda bavuga ko itegeko rivuga ko umuntu uvukiye mu rugo rw'umuntu aba ari umwana we aba ari umwana we ntabwo avuga ngo umuntu ngo wateye inda oya uvukiye mu rugo rwawe ari umwana wawe aba ari umwana wawe birashoboka ko hari umuntu ukurikiye ikiganiro none yari amaze gukora ibyo bintu nari ngiye kubyita yarapfunduye Pandora yaramaze kubikora nuvuga ngo tumugira inama tujye tugana ariko n'umuntu agira ikintu avanamo wamugira inama akimara gusanga umwana atari uwe yakabaye intandaro yo kwita senya umuryango yari yishimiyemo cyangwa se yari amaze igihe runaka urimo hari ikintu gihe navuze cy'intandaro yo gutuma umuntu ajya gukoresha ibyo bintu bya ADN intandaro ya mbere ituruka mu kutizerana n'uwo muri kumwe sibyo simpamya ko ushobora kubyuka ibintu byose bimeze neza ureba umwana umwishimiye ngo uvuge ngo ngiye gukora ADN ariko igihe harimo kutizera wa muntu ukagenda ugapimisha ADN ugasanga umwana si uwa urumva intandaro cyangwa icyemezo uri bufate ntikiri bushingire ku kuba byonyine utabonye ko umwana atari uwa gishobora gushingira kuri cya kindi cyatumye ahubwo ujya kubikora icyatumye ujya kubikora ni cya cyizere gike icyo cyizere gike rero nicyo gishingirwaho n'ibyemezo bindi uri bufate yego ese uyu muntu wenda ibi bintu yarabikoze abyara umwana utari uwanjye aramunyitirira hanyuma se wenda nyuma yaho cyangwa yajyaga yitwara ate cyangwa n'icyo ahubwo wabonye cyagusembuye kigatuma ujya kubikora so ni ibintu nta nzira imwe yabyo nta buryo bumwe bwo kubikurikirana cyangwa kubikemura habaho buri gihe icyemezo cy'umuntu na situasiyo arimo niba sinzi ko hari ahantu baza gupima ADN nka kumwe kera mu gihe cya covid bajyaga bavuga bati reka dupime turebe aho covid igeze wihitiraga we ari wibereye mu kazi bakagupima bagasanga uyirwaye hari umuntu arabyuka hari impamvu yari imuteye akagenda akajya aho bayipima akanishyura n'amafaranga izo mpamvu rero nizo zifite agaciro kurusha kuba ubwabyo asanze umwana atari uwe cyane ko nta muntu w'umubyeyi wanga umwana ntabwo waba ubana n'umwana umurera umwitaho ngo ubyuke umunsi umwe uvuge ngo ngiye kumupimisha ubu ubikoreye ko wenda utizeranye n'uwo muri kumwe kandi uwakoze biriya hari n'igihe n'ibindi aba yabikora birenzeho rero ni icyemezo umuntu afata ku giti cye ashingiye ku zindi mpamvu nyinshi no ku yandi marangamutima yego hagati aho ngaho wa muhungu wawe ameze neza wa wundi mfite abahungu benshi wenda ndavuga wundi wa Dabs niwe nari nawe na Dabs ukuvuga ameze neza yaba atameze neza ubutubwiye ko atameze neza abahungu banjye bose babiri bameze neza n'abakobwa banjye batatu bameze neza wa mukobwa we mukuru ni umuhanga cyane yakurikije se ari very genius wabibonye ute ndabizi kuba abandi ntabwo ndagira amahirwe yo kuba accessinga amwe mu makuru yabo ariko umukuru nyine hari ibigenda binsanga hano navane yadabuse nange uvuga ngo yadabuse papa we yakurikije papa we papa we yari ibyaye mu bwenge mu buhanga cyane reka mve muri iki ngiki cy'imiryango uze kwihangana n'inkomeza kukubaza nyine ibintu ariko turajya tubijyana muri rusange hari indi nkuru wigeze kubona ni dokiteri nawe uri dokiteri urumva
numuntu musangiye kuri ku matitre y'akazi mukora kanakomeye cyane undi abaganga nuko ubundi bidashoboka muri mu bantu ubundi buri muntu wese yakabaye afatirira iburyo umubyeyi buri munsi kabese mukora akazi kare strong none wowe ukahita bifatanya no kunezeza abantu mu bundi buryo bw'ibihangano wigeze kumva inkuru ya Dr. Kanimba Vincent avuga y'uburwayi bwiwe iyo nkuru ikimara kujya hanze ifite umutwe uvuga ngo ngezaho gusabiriza ndi docteur hari abantu bishyizamwe byo byarabaye ntabwo ari kuvuga ngo ngibyo bintu byarabaye aba docteur bavuga yuko abasebeje atagombaga gusaba kuvuga ko akeneye ubufasha kandi ari docteur byavuzwe nawe ba docteur ibyo bintu ni nabaye ba docteur babivuze docteur bishyize hamwe bavuga yuko bakora press conference cyangwa bandika press release aka ka confite kandi ndeba shaka yakuru yame neza to no zigenda nankanyeza byumva nge ntabyo numva nankanyeza byumva ntabyo numva ariko ibyo inkuru ya na mu docteur wakora ibyo bintu yego nta mu docteur wajya kujya nitangaza makuru ngo avuge ngo kanaka ngo yadusebeje nawe yego eh iyo okay bicyo ngicyo nari ngiye kujya kure ntuzi ariko nubundi kinsubije neza cyane iyo wabonaga umu docteur mugenzi wawe bari kuvuga yuko adaki donc hari abantu bari kumufasha hakaba n'ikindi gice cy'abantu bake bavuga ngo iyi ndwara ntikira ubufasha singombwa fundraising singombwa n'ubundi turabizi kwidakira n'ubundi ministante yaragerageje kumuvuza biranga uri n'umuganga by the way wumvaga bimeze bite indwara idakira ariko nibivuzwe kwitagomba kuvurwa hari ibintu bita palliative care bikorerwa abantu barwaye indwara zidakira kandi nabyo bitwara amafaranga menshi kandi nabyo yabikorerwa kwa muganga kandi kwa muganga hakorerwa ibikorwa by'ubuvuzi si byose nibyo so nukuvuga ngo sinzi niba yarababwiye ati ubuvuzi bazampa nubuzatuma nyira nkasubira mu kazi cyangwa nkongera nkamera uko nari meze cyangwa nubuvuzi nyine buvura indwara nk'uko umuntu arwara malaria akanywa imiti akayikira sinzi aho abantu bavanye icyo kintu cyo kujya kuvuga ngo indwara ntikira none ugasanga birimo biranaganirwaho n'abantu batari abaganga yego hari umunyamategeko wigeze kuvugira kuri televiziyo imwe abwira undi muntu ati kujya kuganira amategeko n'umuntu w'umunyamategeko utari umunyamategeko ni nko kwiyahura okay haje za Google hari internete umuntu ashobora gusoma ibintu byose akabigiraho amakuru ariko buriya ikintu nyine utabarizwamo mu buryo bwa wenda utize utanakoramo cyangwa udafitemo uburambe wenda kubera kukibamo ushobora kuba kwa muganga utari n'umuganga wenda ufite ibindi uhakora ariko kubera gukomeza ureba ibihabera ukaba wagira amakuru menshi y'ibihabera so iyo rero ugiye kuganira ibintu nk'ibyo ngibyo udafite amakuru rimwe nari mukoresha amarangamutima kandi kuyoborwa n'amarangamutima cyangwa gukoreshwa n'amarangamutima si byiza hari igihe birangira uguye nko mu mutego wo kuvuga ibyo utagakwiriye kuvuga cyangwa no gutoneka cyangwa no gukomeretsa umuntu hari abantu bafite imiryango tuvuge na Kanimba Dr. Kanimba afite umuryango we ashobora kuba afite abavandimwe ba hafi ashobora kuba afite ababyeyi simbizi igihe sinzi umuryango wo kungana cyangwa ashobora kuba afite abana ashobora kuba afite iki rero abantu we yiyambuye cya cyubahiro cye wenda ababwiye ubufasha akeneye niba udafite ubushobozi bwo kubutanga bureke wibumuha niba unabufite ariko utanyuzwe n'uburyo yabusabyemo wibumuha niba ubufite ariko ukeneye igihamya yuko ibyo ugiye gukora amafaranga ugiye kumuha azajya kumuvuza koko agakira niba ari kubyibwira ugasanga wenda atazakira wiyatanga ariko ku hari abantu bajyaga bavuga ukuntu hari abantu batajya mu ijuru batanava no mu nzira ngo babisa bagenda ngo babisa bagenda umuntu ugasanga ahagaze mu nzira akomeza guhisha abagomba gukizwa ngo bajye ngo bigire mu ijuru agakomeza babera igisitaza yego urumva kabera abantu igisitaza wa muntu wenda ubwo bufasha yari kubona ntabubone so sibye ko ibyo mvuga niko gye mbyumva nta n'uwo ntegeka guceceka
iyo ni opinion yanjye ari giye uvuga wende umuntu akaba yavuga ati nk'umunyamakuru yivuze ati kende umunyamakuru ntabwo nakumva inkuru ngo nyimire bunguri ariko ari inkuru ukora zifata no kumaranga mutima y'abantu rimwe na rimwe ugashyira mu gaciro nk'umuntu kandi ndi bu docteur ashobora gusaba bivuze ko nabandi benshi bashobora gusaba batasaba nibo bakiyako go rero nicyo nabivugaho hanyuma kubyindwara ye ntabwo nigeze mfata umwanya wo kuyisomaho ibintu byinshi ku buryo nayikomantaho hano yego ariko ari abaganga babyize babihugukiwemo bashobora kwitangaho komantere no kugira ngo n'abantu banayimenye kuko ntabwo wenda ari docteur Kanimba wenyine uyirwaye hari n'abandi mu Rwanda hari n'abandi hirya no hino yako gusa giye bicyonzi cyo ibyo nakubwiye byitwa palliative care ku ndwara idakira bifasha byibuze uyirwaye kubaho mu buzima butamubangamiye cyane sinzi n'ubyuko niba ari indwara wenda yagombaga kukubangamira ukagira rudasinziriye bigufasha byibuze kubona amasanga yo gusinzira cyangwa bikaba byanatuma hari improvement ugira bikaba byatuma hari ibintu byibanze wikorera wenda wajyaga ukorerwa ukaba wakwijyana muri dushe ukoga ukaba wakwiyambika ukaba wakwiha ibyo kurya niyo utasubira mu kazi ukareka kuba uri umugogoro ku bantu wo kuba babaho ubuzima bwawe bwose bagomba kukwitaho mu bintu by'ibanze rero iyo umuntu asomye specifically ngo indwara ntikira agahita azakavuga ngo iya ndwara ntikira none arimo arasaba abakubije nayo amahirwe byibuze yo kubaho utadepanda no ku bandi sibyo nge numva twe nk'abanyarwanda dukwiriye kugira umutima mwiza wo gufasha wabona nta n'icyo uri bukora ukicecekera icya wabona hari icyo uri bukora ukagikora wanashaka no gutangaza amakuru kuri cya kintu ukayatangaza kuri cya kintu biroroshye ko giye wenda mutse mbonye ko wenda uvuga ngo polisi yakwandikiye contravention y'ibihumbi 200 ku ikosa rimwe wakoze nkahita njya mu mategeko yo mu muhanda nkareba ibihano bihari nkareba ko harimo igihano gishobora guhabwa ayo mafaranga wenda niyo navuga ngo ibyo yavuze yarabeshye ariko nkakora inkuru ivuga kuri ibyo bihano abazi ubwenge bikuriramo ibyo bikuriramo ariko singiye kubigisha umwuga ntabwo nanjye mbihugukiye naba mbaye nka wa wundi wagiye kuganira amategeko nanjye nkajya kuganira itangazamakuru narikora cyangwa communication wa ugiye kwiyahura mu itangazamakuru nanjye nawe ngiye kwiyahura mu itangazamakuru nyamuneka reka nkurekure by the way abantu tubabwire urumva gukora njyewe mfite ibundi kindi kintu na nabantu banjye ubundi twakora twagiye gukora to gufata uri docteur uravura na kazi kavunanye ukabyongeraho gukora album ya mbere kugera ku 8/9 Tom ni ikintu kinini pe ugishimirwe congratulations wakoze akazi gakomeye cyane tubonye abantu kuri ku ma featuring sariho cyangwa abantu baraza kuzisangiraho nababwira ni indirimbo 13 hari izo nakoranye n'abanzi bo mu Rwanda ariko ubwo ni indirimbo 13 kuri album yitwa Essence Essence bisobanuye ninka bw'ikintu ariko babwihishe butagaragara ariko still akaba ari bwo butuma cya kintu ubasha kubona ko ari cyiza mu buryo butaziguye yego bijya bincanga buziguye butaziguye ubwo niyo mbicuritse muri hangana so hari indirimbo 13 izo ndirimbo 13 harimo izo nakoranye n'abanyarwanda muri abo banyarwanda harimo Nel Ngabo harimo Riderman harimo Bulldog harimo na Betray hanyuma akaba nizo nakoranye n'abanyamahanga n'abanyamahanga batatu bo mu Rwanda rw'iyo yego rwo hakurya i Bugande harimo uwitwa Epas i Burundi hariyo Satbi twakoranye hanyuma hakaba no munsi y'u Burundi epfi yo ngiyo hari igihugu kitwa Zambia muri Zambia harya Zambia si kwa Roberto ni kwa Roberto hamwe na General Ozi na ba mampi n'abandi so hakaba rero na Wezi ni umukobwa w'umuhanga udasanzwe indirimbo twakoranye yitwa Finally muze kuyumva hakaba rero na Superwoman indirimbo nakoranye na Satbi indirimbo twatuye abanyarwanda kazi n'abarundi ni Superwomen
n'abantu baba badasanzwe buriya hari ikintu nigeze kuba ndimo kugenda mu muhanda mbona ukuntu abantu ari benshi ndaje ndavuga ni aba bantu bose buri umwe kugira ngo abeho umugore yabigize mu ruhare ubarebye ese sibyo twese ko turi aha turi hano turi abagabo cyangwa abasore ariko twaciye mu biganza by'umugore kandi buriya nubwo wenda hari abantu bashaka gusuzugura cyangwa gufata nabi abagore buri muntu ku giti cye usanga umugore yaciye mu biganza amufata nk'ikigirwamana kuri we cyangwa nk'umwamikazi kuri we sinzi niba yego so niba rero buri umwe ku giti cye afata umugore muri ubwo buryo muri rusange twagakwire no kubakira za stati ahantu kabisa tuhaca tukajya ku ariko iyo stati igenda yubatse mu ndirimbo nyitura abagore bose bo ku isi by'umwihariko abo mu Rwanda n'abi Burundi kuko genda umuhanzi wo mu Rwanda satbi n'uwi Burundi ariko twanagiye na za Caribbean tureba no muri Afrika na he hose abo bagore tubaturiye iyo ndirimbo yego hakabaho indirimbo yitwa Kampala nakoranye na Epass nayo ni indirimbo nziza hakabaho indirimbo nakoranye na Riderman hamwe na Nelly Ngabo yitwa My Number One bari muri batatu gutyo ari babiri nanye wa gatatu muri yego hakabamo a voice note nakoranye na Bulldog yo iri no kuri YouTube nka video ifite video nziza kabisa yego so hakabaho niyo nakoranye na Betray yitwa Feelings so album yose ikoze mu cyongereza abantu bari buyumve cyangwa bayumvise ikoze mu cyongereza ariko icyo nifuza nuko abantu bayumva bakayigereranya n'izindi zimeze nkayo noneho bakambwira bati tugoye amanota yana izindi zimeze nkayo nuva zuwo ariwe wese ku isi zikoze mu cyongereza zuwo ariwe wese ku isi bakaguha amanota ariko ziri muri afrobeat of course ntabwo wafata hip hop ugegeranye na afrobeat ugegeranye na rock cyangwa iki so ku bantu bakunda umuziki wo muri Afrika na album nyeka ko ari nziza ishobora kuba yajya ku rwego rw'izindi album zagiye zisohoka ku mugabane wa Afrika zikoze mu njyana ya afrobeat ukaba wayigereranya n'izi album kandi ukabona ko biri kuri level imwe cyangwa biri mu cyumba kimwe so icyo nicyo nifuzaga hanyuma mu Rwanda dufite abantu benshi bumva icyongereza mu Rwanda rw'iyo hose ku isi dufite abanyarwanda benshi cyangwa abanyamahanga benshi bumva icyongereza so nayikoreye abanyarwanda muri rusange ikindi buri gihangano ntigisaza waruzi ko impara ngirango zatangiye kurimba muri za 70 80 muri za 70 kuko indirimbo zatangiye kuba amahiti muri za 74 nimba mbyibuka neza ariko uno munsi turacyazumva turacyazumva kabisa iriya ndirimbo ngo nanone dore umwaka urashize wasanga ariyo muri za 80 ariko uko umwaka utashye ihita ibashye buriya rero igihangano nkoze ubu kizaba kigihari no muri 2030 yego 2040 2050 2100 niba ububiko bw'ibihangano buzaba bwarateye imbere bitangirika bivuze ngo abanyarwanda bahari uyu munsi bashobora kuzaba barateye n'imbere kurusha uko twebwe duteye imbere nako abazaba bari icyo gihe indirimbo rero niba zidasaza zizabategereza bose so kuri ubu ngubu hari urubyiruko rwinshi rwumva izo ndimi hari n'abanyarwanda batanazumva bakunda indirimbo nziza kuko buri munsi tubona abahanzi bo hanze bapiswe bamaze kuza mu Rwanda inshuro nyinshi kandi nta ndirimbo y'ikinyarwanda bagira ba Davido nuko ba Lucky Dube nyakwigendera yitahiye amaze kuza mu Rwanda nk'inshuro eshatu cyangwa enye Alpha Blondy aririmba icyongereza n'igifaransa ba Yvonne Chaka Chaka ba Wizkid ba Davido n'abandi benshi so ni ukuvanga abahanzi nkawe nabo bashobora kuririmba bakaza bagataramira abanyarwanda ni uko abanyarwanda badakennye ku bumenyi bw'indimi z'amahanga cyangwa indirimbo nziza ishobora no kugufata utanumvise n'ibyo umuhanzi arimo kuririmba ikindi ngira ngo nkomozeho ni indirimbo Thank You nakoranye na The Ben ni indirimbo abanyarwanda bose bakunze bose kuva kuko gena yiririmbye Bugarama nyiririmba Nyagatare urumva nyiririmba ibyumba Gicumbi nyiririmba Ingoma
aho twakwita kibungo kera yego nuko ngo ni nkaho nageze hafi mu ntara zose majyaruguru ibyumba mu burengerazuba ibugarama ndakeka nihuye narayiririmbyeyo aho hantu hose yari ikibazo gikomeye ikibazo mu buryo bwiza so nuko uvuga ngo nizi ndirimbo abanyarwanda bazakiriye bakazumva twazakora tuwa mu gihugu kandi baziririmba ariko unyibukije ikintu nari kugenda niba giwewe nari kuguhamagara kuri telefone muzasi mwibutse unyibutse mbere yuko nyikubaza ari nacyo turi busorezeho iyo nta guteganya kuza abantu bagukumbuye baririmbira ntago bazahita baprofita ya mahirwe yo gusohora album ukazabaririmbira buri muhanzi asohoye indirimbo yabishya bishyira bishyito turaterama ryari rero so tuzaterama ni mu binsaba kuko giye mu bishaka n'ubu twatarama ariko manje kuba ibihangano byumve banze munabimenye munabikunde mubikoreshe mu buzima bwanyu igihangano ni igikoresho niburi mu buku ushobora kwicuranga mukayibyina ibirimo kubafasha kubyina yego niba ufite anniversaire niba wageze ibyago niba wishimye wenda uri mu yindi fete runaka so niba banze bazikoreshe bazikunde bambwire bati ko twari dukeneye igitaramo igitaramo tuzagikora kubera yuko umuhanzi iyo yagiye muri studio gutarama turasoreza kuri iki ngiki n'amasegonda make cyane uvuze The Ben witunyibutsa inkundura imaze iminsi kuri social medias kuri ama spaces kuri Twitter ibiganiro ku maradio ndetse na no kuri social medias zantu watandukanye The Ben Medi abo ni abantu ba generation yawe hakaza Bruce Melody abantu bati Bruce Melody ari yubahutse The Ben ndetse na Medi Bruce Melody ati umuziki abantu bavuga yuko ndi kwica umuziki nyarwanda umuziki suwa banyina abantu nta iryo jambo ntago ari iryo mpimbye Tom windeba rwose nkaho ari arihimbye oya titre umuziki suwa banyina urarihimbye ntago byivuze kangeze aho narindi suko yabivuze narebe titre yo kwa Irene yaravuze Irene ubwo yarakubeshye yaravuze ati Twitter si ya nyoko ntabwo ari umuziki mu kiganiro kwa Irene se nawe yagiye yaravuga ikiganiro yakoranye na Irene ejo bundi nyuma yo gutwara award nari ngendeye kuri space oya space oya Twitter yavuze ko Twitter atari zabanyina kwa Irene ejo ko se nizabanyina bwo yanzu mbwire ko ari zabanyina cyabeshye ni iki Tom nese cyabeshye ni iki natwe sizaba mama atumwe nagasanzwe kiza Tumwe nagasanzwe Tumwe nangu sanzwe none se wunzemo ese yabeshye sinzi abo yabwiraga nabari bari kumusimbukana bavuga ko ari kwica umuziki yabibwiye Elon Musk se ishwi ese kibazo kiri hehe keretse niba yarakoranye ikiganiro na Elon Musk yambwiye ati Twitter si yanyu ariko nabwo yabimubwiye ntabwo yababeshye kuko Twitter ni ya Elon Musk si yanyu nawe Elon Musk Ese numva ikibazo aho kiri. Ku muziki se, no sino n'umuziki suba banyina. Wose ni uwandi, umuziki ubundi ni uwandi. Mereza yaravuze ati giye umuziki. Ese ubundi umuntu yica umuziki ugira ubuzima. None. Umuziki uba urahumeka ku buryo bawundi gugapfa. Aho ndahagaze na none. Mfunze amaferi mbuze uko nkomeza. Unshyiriyeho kagakuta. Mbuze uko nkomeza. Umuziki ntabwo. Umuziki barawica gute se? Kandi bamushinza ngo kubahuka mwebwe bakuru mwabanje muri bino bintanga kwica umuziki ngo oya kawukora ibyo yishakiye oya njyewe sindumva okay ntabwo nabikurikiye ngo menye ngo kuri ino nshuro wenda yavuze iki ntabwo mbizi ntabwo nigeze menya ibyo yavuze kuri abo bahanzi wavuze Ben na Medi ariko niba ikibazo cyarabaye ko yavuze ko umuziki atari uwa banyina babande se ubwo ntabwo yabeshye kuko umuziki ntanyira wugira
muziki ni nk'isi isifitwe ni yandi nawe kabisa twese turaza tukihitira tukayisiga tukihitira tukayisiga uwo bishobokeye ko haberaho neza akabaho uwo byanze akikomereza akikomereza murumva so rero umuziki hari n'igihe abantu bashyira abahanzi kuri pressure ngo nimugikora ese umuhanzi utagikora yagombaga gukora iki tuvuge nkanjye nagiye muri studio nsohoye indirimbo ariko narayisohora usibye kuba abafana bari bakumbuye ibihangano byanjye nta kontra twagiranye wenda twari dufitanye yuko ngomba gusohora indirimbo sibyo se tuvuge iki kiganiro ko tugikoze ari abantu twari tukirimo umwenda nese ubu naguhagata ngo kuki utaza n'ikiganiro na kanaka na kanaka kuki utakora ikiganiro kuki udakora ikiganiro rero numva cyokora wenda abantu baba bakeneye n'ibyo baganira tuba dukeneye ibyo twiganirira rimwe na rimwe tugafata ibintu tukabitindaho ariko umuntu wavuga ati umuziki barimo barawica jye numva nta muntu ufite ubushobozi bwo kwica umuziki umuziki ni ikintu kinini Yesu ngo niwe wamanukaga i Yerusalemu abafana bahatwitse ngo abantu bamukunde ngo noneho ngo abakontre six baramwegera amubwira ati ariko bwira abafana bawe batuze barimo kubuza abantu gusinzira cyangwa kwiruhukira barabwira ati abafana banjye bacecetse n'amabuye yavuga nimuve ku bintu urumva rero bagomba kuba bahari bishimye ikintu naguhaho assurance cyangwa nakwizeza cyangwa nakumaraho impungenge imperuka itaraba hano ku isi ntihazabura umuhanzi tuzabaho dufite umuhanzi uko byagenda kose uko byagenda kose hazaba hari umuntu warayasohoye indirimbo ku isi igihe rero hazaba hari umuntu wasohoye indirimbo umuziki uzawe ugihumeka nubwo tukabonye kudahumeka rero nta muntu ufite ubushobozi bwo kuzimya umuziki bwo ku Lucky Dube niwe waririmbye ngo nobody can stop reggae urumva nta muntu wahagarika reggae nta n'uwakwica umuziki nta n'uwawuhagarika so rero hari igihe rero abantu ngira ngo niba ubonye umuntu ibyo akora bitandukanye n'uko ubyumva bikore ukore ibirenze cyangwa ubikore uko we wabishakaga noneho umukosore cyane ko buriya hari n'abantu bajya bibeshya ngo abafana ni ababo abafana si abacu abafana bakunda ibintu bitewe n'amarangamutima birimo kubaha niba wakoze ikintu kikababaza abantu bari bukwange niba wakoze ikintu kikabanezeza baragukunda ariko cya kintu nihaza ikindi nacyo baragikunda ejo usanga wowe wenda ntibakikwerekeje amaso baherekeje hariya wibeshye ngo barakwanze nta muntu wigeze agukunda umuntu yakunze ibyo wakoraga iki wakoraga n'ikimenyimenyi mbere y'uko umuntu abe umuhanzi ngo abe umusitari aba yabaga muri sosiyete uba wajya guca ku bantu bakagufata nk'umuntu uri aho ngaho usanzwe inzara ikagukubita uri imbere yawe afite kashi mu mufuka nawe uzi abana bayaryamanye kabisa igihe rero watangiye gukora cya kintu bakunda niwo munsi batangira kukwiyenteresaho bivuze ngo ntabwo wabakunze wewe baba bakunze ikirimo gukora iki kukuvamo umunsi uzahagarika ikirimo kukuvamo ya soko wafunguraga ya robine ukayifunga buzacya batakikwitayeho bitavuze ko bakwanze kuko na mbere ntibari bakwanze ariko ntibari bakoze iki ntibari bakwitayeho so rero bijyanye no kuvuga ngo kwica umuziki byo rwose nge nshobora gukora ibintu uko mbyumva nkabikora mu buryo butagushimishije cyangwa butari nabwo ariko haba hari amahirwe kuko icyo ndimo nkora si jyewe ugifiteho monopoli gusa ntabwo ari jyewe ufite seritifika yo gukora umuziki mu gihugu ku buryo nimbikora nabi mwese mujya kwigaragambya ngo nabikoze nabi oya ahubwo wowe niba ufite umuhanzi w'inshuti yagenda umubwira uti nyamara biriya Tom yakoze si byo wowe mukosora urahita ugafata icyo gihe niba koko ibyo umubwira ari byo arahita ibyo yakoze bikura ya attention kuri wa muntu kuri Tom ahe kurunguwo bagirira nubwo ngo ni kamera nubona ko buturimo dukorana ikiganiro yego nkubwo naciye umuntu uvuze induru nzi neza ko wagikata ukamwirukanka ukajya kure kuko uri umunyamakuru urimo urareba igituma avuze induru bivuze ngo induru ye iyi si itwara attention yawe isi ukuriya muntu uhise umukunda kurenza we twari turi kumwe nanjye ntabwo nkunda ushobora kunkunda kubera ibindi bindi ariko
kuba turimo dukora ikiganiro wenda simuwe si urukundo rundi rudasanzwe ari ibyo baba bahereye nko ku bavandimwe bawe bakoresheje interview agatuma afite ukuri kwishyunze sibyo se so azubwiye ikintu ikintu umuntu arimo gutanga ntabwo ukunda kandi ni ku buzima bumeze ni ku buzima bumeze ni ku buzima bumeze kabisa so niba Tom ibyo yakoze atari byo wekora ibiri byo kamera zo ndaguha ikizi ndakwizeza ko zizagukurikira utazihamagaye kora ikiri cyo attention y'abantu izaza ubustari buzaza amafaranga azaza amafaranga azaza aho kugira ngo ujye guhagata umuntu wenda umubwira ngo ibyo urimo gukora si byo ushaka kubimubwira niba umufiteho ubushobozi cyangwa umufitiye impuhwe cyangwa ari inshuti yawe cyangwa wenda baramutoreye izo nshingano zo kugikora baragutoreye kuba umunyamakuru ukajya ubazanira amakuru banabiguhembera bafite uburenganzira bwo kukubaza igihe utabikoze igihe utabikoze Tom ndagushimiye cyane kuri uyu munsi no kuri murakoze cyane ndabashimiye n'abadukurikiye yego intero ni iki essence byakonga banga intero ikaba essence icyo ushaka upfa kuba icyo uvuga ari cyo nanye mvuga atari essence yo kuri station uri muvuga essence y'iyi uri kuvuga umuzingo w'indirimbo 13 ngewe ubibabwira nagize amahirwe yo kuzumva bwo wumvise ho tubiri ntutubeshye nyine tubiri ariko uracyabura 11 hari umuntu none aha ushobora kuba yaretera kumva yaratarumva nimwe uwo nguwo nta uwo muntu oye uwo siwe mubi ntabwo yinjiye mu kizami ashobora kuza akarekarama bakakimuha ariko wowe wakoze ubone sheke barahita bakwirukana nurizi se turavanye ifite yose iyo bana ifite yose yose ngende yumve ngende nyumve kandi nararyohewe n'izo numvise ejo ari kuwa gatandatu abantu twa turi kumwe mu rugo nyine basanze nyine nakanze nayo nafashe nafunguye aka VRS nashyizemo ebyiri gusa nashyizemo ebyiri gusa zirupinga zikomeza ziza kugeza dutashye nimugoroba kandi nabo banezerewe nta n'umwe wigeze umbwira ngo ariko mana ngo uko turi kumva indirimbo imwe ariko unuza n'abantu muri uwo wanga ariko si mana ngo nimba ngo wowe ngo muri ino minsi ngo uri mu rukundo ngo kuki uri kunyumvisha indirimbo zawe ariko bose twari turi kumwe batashye banezerewe bigaragaza yuko ibyaneje nimba byanejeje n'undi hari icyizere ko n'undi nawe nibimugeraho biri buze kumunezeza ndamushimiye cyane Tom Close nizere ko mu ryo we n'ikiganiro nizere ko muvanyemo amasomo akomeye cyane y'ubuzima mu kiganiro tugiranye Of course, Casipizo, that's my name, Kaboom.